Niba nanone ugiye kuvuga ndakwinginze irinde gukoresha amagambo ababaza abandi. Irinde amagambo dusubire inyuma tugaruke turaza kuhagera nyuma tusubire inyuma garuka gato. Niba ugiye kumva ndakwinginze kuvuga vuga nawe utumva kugiye kwereka umuntu ububibwe uburyo ari shitani uburyo yakunaniye uburyo mbega kuvuga hamwe umuntu asigara kumva hari igihe umuntu akubwira ibintu cyane iyo uzi ko akubwira amakosa yawe ukumva yakwambuye umwenda ukumva yakugize nk'igisheshe igisheke igisheke murakibona akagukamura mu magambo akubwira akumva arimo aragukanya kuburyo gucira wumva nta buzima usigaranye ndakwinginze niba ugiye kugira icyo ubwira uwo mwashakanye nubwo yakubabaje nubwo ari byo akora atari byiza koresha imvugo yoroshye mu kinyarwanda imvugo mbabarira amatwi ya mvugo wumva ko urabona si ugukabiza urabona aho kugira ngo ubwire umuntu ngo aranuka wamubwira ko adahumura neza sibyo biratandukanye yego ayo magambo byombi bivuze kimwe ariko biratandukanye kuvuga ngo ndakwanga nasingi gukunda cyane biratandukanye nubwo bivuze kimwe nyine ona ari mvuga abarokore urukundo rwarangye rwarakonje sige mfite urukundo ruke kamemera urahari hari ku rwango ruri intwari silibra ndakwanga rero dukoresha imvugo yoroshye nubwo ugiye kumubwira ibintu bikomeye ariko ita ku mutima we nta muntu numubaho ku isi ukunda kumva ibintu bibi data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 communication si ikintu cy'isi gusa ahubwo na bibiliya ikivugaho mu rwandiko yakobo yanditse ibice bitatu murongo wa kabiri turasimbuka wa gatanu wa gatandatu haragira hati kuko twese ducumura muri byinshi umuntu wese udacumura mu byo avuga aba ari umuntu utunganye rwose yabasha no gutegeka umubiri we wose ngo udakore icyaha n'ururimi narwo umurongo wa gatanu n'ururimi narwo niko ruri n'urugingo ruto rukirarira ibikomeye murebe namwe ishyamba naho ryaba rinini rite uburyo ritwikwa n'agashashi gato cyane kandi koko ururimi ni umuriro yemwe nubu bibungana n'isi ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu nirwo rwono n'umubiri wose rukongeza kamere yacu yose narwo rukongezwa na Gehenomu iyo ukomeje bakomeza bavuga uburyo ururimi ari ikintu kibi nibagiye kuba hitangazo nta wundi muntu wemeye ku nkamera uretse bari abantu bombi bari hariye Imana ibaho umugisha ahubwo twebwe dukurikire telefone zacu tuzishyiraho ubwo muri silansiyo kugira ngo dukurikire muri uyu mwanya twabonetse imbere y'Imana Imana ibaho umugisha reka twongere dusome ikindi cyanditswe ni Yakobo igice cya mbere umurongo wa 19 haranditse ngo nuko rero bene data bakundwa umuntu wese yihutire kumva ariko atende kuvuga kandi atende kurakara amen ibi ni ibyanditswe bike cyane nahisemo muri byinshi bibiliya ivuga kuri communication ivuga ku kuvuga turaza no kuvuga communication icyo ari cyo ni impamvu bivuze ni biki mu isezerano rya kera n'isezerano rishya communication ni ikintu Imana yahaye agaciro reka dukomeze rero dukomeze ni imbere baze kudukomeza kudufasha ubushakashatsi ku bantu bize communication bavuga ko ibibazo 70% biri mu isi bituma ibihugu birwana n'ibindi abagabo n'abagore bagashwana ibibazo 70% uzabona byanze gukemuka mu isi bavuga ko biterwa n'icyo bita miscommunication na communication itagenze neza ibi ntabwo ari sengo bivuga niko abantu abahanga mu bijyanye na communication n'imibanire n'abantu iyo tuvuga ngo Iraq yarwanye na America Syria irimo irarwana muri Libya bimeze bitya bo bavuga ko ari ikibazo kiba cyabayeho ari miscommunication communication iba yagenze nabi nta bantu bahaguruka ngo barwane oya ntabwo igihugu gihaguruka ngo kirwane n'ikindi ahubwo bababanje kure buryo bake muri ibibazo byabo noneho bikanga bakabona hitamo kujya mu mitsi dukomeze nagira mbabwire ko divorce mirongo muri Amerika niho bakoze ubwo bushakashatsi ikibazo cya communication turaza kuvuga communication icyo ari cyo bavuga ko ari cyo kiza ku mwanya wa kabiri nyuma yo gucana inyuma ya infidelity communication iza ku mwanya wa kabiri mu gutera divorce nyinshi ku isi mbega ufashe ku rutonde ukagenda ushyira ku rutonde mu bibazo biteye
bigeramiye bihanze ingo zacu. Icyambere nkuko nabivuze no guhemukirana no gucana inyuma, icya kabiri ni communication. Turaza kubireba kuburyo ingo zacu nyinshi ibazo bihura nabyo bishingiye kuri aka kajambo gato kitwa communication. Ntitumenye no kuburyo twagakemura ingo zacu zikamererwa nabi. Dukomeze. Niki rero communication? Muramba barira suku tamenye ikinyarwanda, ariko nabuze ikinyarwanda nyacyo cyavuga aya magambo communication. Mpitamo kubivuga kuri ariko ndabigerageza kubishyira mu kinyarwanda. Communication ni iki? Definition yoroshye, igisobanuro cyoroshye kiravuga ngo is exchanging of information by speaking, writing or using some other medium. Mu kinyarwanda communication ni uburyo twembe duhanahana amakuru binyuze mu magambo, mu nyandiko, mu bimenyetso, mu guceceka, mu kuzunguza umutwe n'ibindi n'ibindi. Nagira ngo umenyeshe ko ikintu cyose umuntu akora yabishaka atabishaka ni uburyo bwo guhanahana amakuru. Ibyo rero bishobora nkuko nabivuze, inyandiko ihagarariye ubundi buryo bwose bushobora guhanahana amakuru ariko tudakoresheje amagambo. Amagambo nayo nyine ni amagambo aho umuntu ashobora gukomunika n'undi. Medium rero ni uburyo nano dushobora gukoresha dukoresheje ibikoresho by'ikoranabuhanga. Urugero telefone, urugero radio, urugero ni ubundi buryo bwinshi, televiziyo, internet. Ubwo buryo bwose nicyo bita medium, nabyo ni uburyo dukoresha duhanahana amakuru. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Reka dukomeze. Dore rero diagram, ntabwo naje kubigisha communication nk'uri kwigisha mu buryo buri academic, ariko ndagira ngo bize kudufasha kuza kugera aho tugera ku rugo. Ubu turakere muri introduction ya communication, nibura twumve concept ya communication. Communication ni iki? Diagram ni nk'igishushanyo cyerekana communication icyo ari cyo. Ubundi reka nongere subire mu kwisi yose. Kwisi yose nibura iki nicyo diagram iri simple, nicyo gishushanyo kiri simple cyakwereka communication. Nibura nimvuga simple dushobora kubigira byinshi kurenza, ariko nibura communication kugira ngo uvuge ngo yabaye effective yashobotse nibura inyura muri zinzira eshanu. Iyo bitanyuze muri zinzira eshanu ntabwo communication iba yabaye effective. Icyambere rero ni iki? Ni sender. Sender nuwohereje, nuw'amakuru aturutseho. Urugero wowe uri umugabo n'umugore, ni ngiye wahisemo kubanza kugira icyo mbwira madamu nkamusuhuza. Urugero mwaramutse, ngiyewe senda nohereje message. Message nohereje ni iyihe? Ni mwaramutse. Yego. Iyi mwaramutse rero igera kuri risi harahinyura. Ahinyura muri channel ni nakanwa kanje, cyangwa se ni nakoresheje telefone. Tushobora kuba tutari kumwe, hari igihe ubushize naje hano ngenyine, ushobora kubyuka mu gitondo nkamubwira ngo mwaramutse. Iyo mwaramutse yumva nka hari ijwi ryangira bivuze nubwo ayisomye muri telefone. Yego. Iyi cano rero ishobora kuba amagambo cyangwa ikindi gikoresho. Hanyuma akanwa kanje n'ijwi ryanjye byamfashije kumuha message yitwa mwaramutse igera kuri receiver. Yego. Igeze kuri receiver tugarukiye aha, ntabwo message ntabwo communication igeze ibaho. Oya, communication zitwa ko yabaye effective mu gihe nabonye feedback, mu gihe nabonye ikinsubiza koko nabonye message. Urugero ntimubizi ukuntu se tujya dushwana ukambwira ngo ndaguhamagara ishuri icumi ukanyihorera ukagira ngo yari yayibonye. Wowe iyo ubibona ubugira ngo asa n'uwifashe mu ntoki akavuga ati usarampamagara kubera iki? Oya, ashobora kuba koko wamuhamagaye telefoni ni kumwe n'umwana, muzi ukuntu tujya tubipfa ibya telefone. Cyangwa se umuntu akakwandikira message kwezi ko ariko iyi ni message ra, mwaramutse nkawe wagira ngo ni ikintu cyumye kiri aho ngaho. Rero ikimbwira ko message nakoherereje yakugezeho nshuti yanjye ni feedback. Nuko mvuga ngo mwaramutse, nawe ukambwira ngo mwaramutse, wijya hari uvuga ngo mwari kose kunyihorera, yenda ntiyabyumvise bisubiremo. Yego. Aha, icyo gihe rero tuzavuga ngo communication yacu nibwo izaba yabaye communication yuzuye. Ibi ntugire ngo mfiye kubivuga biraza kutugeza ahandi. Imana ishimwe cyane. Dukomeze. Hariho uburyo bubiri bubaho ku isi yose, nimvuga mu bazungu no mu birabure, bwo gukoresha communication. Two ways of communication, cyangwa se inzira ebyiri zonyine tunyuramo dukomunika. Iya mbere nicyo bita non-verbal communication, gukomunika tudakoresheje amagambo. Muribuka communication icyo ari cyo? Twakigize ikinyarwanda already, ni ukuhanahana amakuru, hanyuma tubonye n'uko dukomunika.
tugahanahana amakuru tukayasangira dukoresheje inyandiko cyangwa amagambo. Uburyo bwa mbere dukoresha dukomunika nicyo bita nonverbal, cyangwa se gukomunika hagati y'umuntu n'undi ariko tutavuze, tudakoresheje amagambo. Nagira mbamenyeshe ko ku isi yose bavuga ko nonverbal communication igize 93% y'ibyo dukomunika mu buzima busanzwe, hanyuma 7% gusa niyo magambo dukoresha. Amen. Ndababwira rero nagize amahirwe ngiye ni nabyo nize, uretse no kubyiga ndabikunda. Muri Afrika twebwe abanyarwanda naho tubarizwa, burya abazungu abantu bari muri western countries bavuga ko twebwe abantu bari muri tier monde bakiri mu nzira y'amajyambere ni twebwe duteye imbere cyane mu bijyanye na communication. Sinzi niba mwari mubizi. Kubera iki abanyarwanda duca imigani tukavuga ngo uhigimye abavuze? Wari ubizi guhigima bivuze ibintu bitanu mu Rwanda? Guhigima, iyo uhigimye uvuze ibintu bitanu. Hari umuvandimwe umwe yavuze ngo ntashobora kubana n'umuzungu n'umukobwa n'umudamu. Ariko njyewe sinshobora kurongorwa n'umuzungu. Kubera iki? Hati umuzungu usebura n'umuntu. Reka remba bwira impamvu. Mu muzungu sinshobora kubana nawe kandi yari convenki. Ati se kubera iki? Ati umuntu ntashobora kuzahigima ngo amenye icyo mvuze. Ibyo byonyine gusa. Ngo ni imyoza amenye icyo mvuze. Wari wabona umuzungu ugira ngo wari wamubonara? Ariko twebwe tuba tuvuze kandi ibyo iyo message ya gutyo ivuze ibintu bishobora gutuma wakwiyahura. Ndabeshya abanyarwanda turavuze yego. Ubwo se si untimwumva? Mwese ntimubyumvise si ibyo mvuze? Hari ijambo se mvuze ivuze ibintu bitanu. Turakabije, turarengeje muri Afrika cyane mu gutera imbere mu bijyanye na nonverbal communication. Uzarebe ngende umupasteur nawe pastor, hari ubwo n'umugabo n'umugore bafite ibyo bapfa ukabona baje kukubwira gusa ari nko kuvuga ngo reka turangize umuhango nta witeguye gusubirana n'undi, kandi wabireba ukabona bombi baziranye ku byo bapfa ariko we wabishaka ukabibura. Uzaho byapfiriye, byapfiriye aho udashobora kumenya ni mu byo batavuganyeho. Ibyo mvuga birumvikana? Aturiya mugabo yarambabaje. Yakukoreye iki akakibura? Atuzi ukuntu yandebye. Iyo ndebo yaravuze ku buryo yamukomerekeje ahantu udashobora gushima kandi yaramukomerekeje koko. Aturiya mugabo ntabwo umuzi. Na Leta y'u Rwanda yarabimenye, niyo mpamvu tuvuga ko hari ihohoterwa ryo mu ngo. Ihohoterwa ryo mu ngo rero rishingira ahangaha kuri nonverbal communication. Iyo ryageze aha biba byatangiye kuba ibindi. Yego. Umuntu ashobora kukubabaza atavuze. Ibyo ngira ngo turabizi neza, turabyemeranye. Ku buryo ushaka icyo umurego ukakibura, uwo akaba abizi ngo azijyana tu, azijyana. Ashingiye kuri nonverbal communication. Nashaka azazane kamera mu nzu, nta jambo ryawe azumva kandi uzamubabaza. Abanyarwanda rero twitone no kutavuga ni ukuvuga buryo. Wari ubizi? Baravuga ngo even silence ivuga kuruta amagambo. Kubucecetse biravuze kuruta kuba wavuze. No mu Kinyarwanda nyine n'uceceka bavuga. Twebwe n'uhigimye abavuze. Mbarimo mbazi. Rindumu. Dufite n'amagambo abivuga nyine. Kuba nacecetse ntugire ngo ntiririmo, ririmo. Urumva? Ibyo byose ni ibyerekana culture yacu yuko ducingira ku bintu tutavuze. Yego? Ntukajye hariya, ubundi hari ijambo ribi ribaho. Ngo uriya muntu ngo babazwa n'ubusa. Ubusa ntibujya bubabaza. Ubusa ntibubabaza. Ahubwo wabuhinduye ubusa kuko butari ku mutima wawe. Niyo impamvu wumva ari ubusa nuko butakwerekeye. Nta mugabo, nta mugore, nta mubyeyi ubabazwa n'ubusa. Ndagusabye niyo mpamvu ubwo urupfu impfu zacu zingo zipfira hano kenshi. Nonverbal communication. Abagore ndabize neza, nkunda kwigisha ingo mu bintu bivuvuna mukavunwa natwe abagabo n'uburyo duceceka. Ugasanga umugabo yaracecetse ukibaza ariko se ko atanavuga namutwaye iki? Yenda tuzabivuga ikindi gihe. Verbal communication 70%. Dukomeze. Nubwo dukoresha nonverbal communication mwabyumvise ko ari 97%, uburyo na gatatu duhanahana amakuru, nubwo ariyo ifite imbaraga nyinshi, nagira mbamenyeshe ko nta gishobora gusimbura ibiganiro hagati y'abashakanye uko byagenda kose. Subiremo. Nubwo dukomunika
nubwo uzarebe umenya ko mugenzi wabatishimiye ibiryo niyo atavuga ngo ari kumwatetse muti ushobora kubimenya byonyine ko bahagurutse atari nk'ibyo yarasanzwe arya ubwo akubwiye ko bitaryoshye yego ibyo se ntibyumvikana yego ashobora kubyuka akavuga ngo ukamenya ibyo avuze nubwo ibyo byose tubizi duhanahana amakuru bimeze bityo ariko nta gisimbura ibiganiro hagati y'abashakanye kandi iyo mvuze ibiganiro ibintu biba mu bwoko bubiri hari ibyo bita fomo na informo ibyo byombi ntibikaburi hari inshuti n'abantu nzi abo bantu nzi barabakira abafiance by'amahirwe make ntibanabanye bakundanye natwe dukundana ndavuga numu tugikundana nshaka kuvuga n'ubu turakundana tukira abasheri b'abafiance kwa noneho iyo bajyaga kuganira umusore yarabaga afite agapapuro kanditse ibintu bitanu baza kuganira uranyumva none akavugana n'umukobwa ati ubwo twe tukajya bien sûr kuri restaurant imwe n'aba bakajya ku yindi restaurant tukaza tukaba tuzi ko bari buze guhura nyine bagatahana mu minota 20 yabaga muhamagaye ati nimurasoza twebwe twabaga tukinanura tutaratangira kuganira twabaga tukinanura tutaricara neza tukibaza icyo tuza gutuma cyo kurya mu gihe tuki muri ibyo ukumva arahamagaye ati twebwe turasoje nyuma rero tuza kumenya uko byagendaga iyo bajyaga guhura yabaga yitwaje ingingo baza kuganiraho icyambere ubukwe ni ryari icyakabiri ivuga butumwa rimeze rite icyagatatu ibyo ntibibaho ibyo ni meya n'abaturage bye ibyo ni ikiganiro kiri formel kandi cy'abayobozi ntabwo abashari baganira batyo ntabwo umugabo n'umugore baganira batyo hari ubwo bareba ukabona neza basohokanye muri restaurant kandi ngo bagiye gusangira ariko umwe ari muri WhatsApp undi ari muri Instagram ukajyuba numwe araganira n'abantu bari muri Amerika kandi wicaye aho mugenzi we ntibari kuganira agaseka undi nawe ari muri Instagram cyangwa se muri Twitter n'abavuga ati none iyi nkuru ibyo ntabwo bibaho ndabasabye nituvuga kuganira tugomba kuganira ibiganiro biri informo n'ibiganiro biri formo nabuze mu kinyarwanda ibiganiro biteguye n'ibiganiro bidateguye yego ibiganiro tugomba ni ibintu twitoza birashoboka kumvuga ati ngiyewe ubuse koko maze imyaka ingiye bizakunda nta kintu umuntu atakwitoza buryo ikintu kidahinduka ni umupfu gusa ariko umuntu muzima wese ashobora guhinduka wabishizeho imbaraga ukamenya ko ikintu cyari kibi ushobora kugihindura ukamenya kuganira n'umuntu tabakunda umupira mukaganira imyenda mukaganira ibi abagabo bakunda kugira amakosa rero ngo ayo ni amagambo y'abagore none se ndavuga y'abagabo navuga y'abagore nyine ibyo mvuga birumvikana ngo ngenanga ibintu by'abagore none se ubundi ni iki uragira ngo abumutinganye abaye umugabo yabaye umutinganye bya ntago ari byo rero ni umugore reka ganire kigore avuge kigore nawe umwumve kigabo yego nawe ntatangire kukumva kigore oya nakumve kigabo nkunda kubivuga bavandimwe ibiganiro by'abagore burya nibyo kuganira hagati yabo impamvu ya mbere biba birebire umugore umubaza aho yiriwe akakubwira uko yatangiye aho wagiye byagenze bitati navuye hano saa tatu ko atari byo nari nkubajije ati nuko ngeze mu nzira ye baba we nahuye na ejene uzi ukuntu yanganye aje mati wamaje uko byagenze mu karere ni dosiye yenda y'ikibanza yagombaga kujya gusinyisha akagira ati uzi ko runaka yampamagaye ibyo se bya runaka baguhamagaye we rero iyo akuha ikiganiro ntabwo akuramo n'ibyabaye hagati hagomba nabyo kubikubwira baza umugabo rero weho byagenze ute neza hanyuma se byaciye mu yego byanuze mwahuye byagenze gute neza urumva ibyo byita question réponse est fermé ni igisubizo kibazo ni igisubizo kandi byugaye nta ubona umenera kwifata gusa uyu mugabo ra neza bagusinye yego wabizanye yego nakamwabonanye oya urabyumva uwo muntu arasa n'ukubwira ngo ndeka rekera ni nkuko ntabwo ari byo avuze ahubwo nuko baganira nawe numbaza ngo wiri ute mureke nawe avuge rero reka yihambure kugira ngo navuge neza umubaza amakuru kamaze gukuramo kamba mbiri kugira ngo ziramubuze ubwo muri muraganira kamaze gukuramo kamba mbiri agafungura sutiye kwanza kugira ngo yumve abohotse neza atuzi ukuntu byari bimeze agiye kuganira nyine arihambura nyine kandi mbabwize ukuri bagabo ntimuzishuke ntago ari kubameze nabi nibyo nyine nose inshuti afite ninde niwe agomba kuganiriza mutega amatwi yego
Umva rero itandukaniro hagati y'umugabo n'umugore. Burya nirishingiye ku bintu tureba. Rishingiye ku bwonko kuruta ibindi. Aho menye ibi bintu naribabariye. Maze kwibabarira mbabarira n'umudamu wanjye. Numva nawe ndi bumubwire ngo nange mbabarira. Kubera iki? Ntabwo amakosa ara yacu, ahubwo nuko turemye. Turemye mu bwonko bwacu. Iyi ni hashasha nabonye na singe wayikoze n'abandi bayikoze ahubwo ndayisoma. Bavuga uburyo umugabo n'umugore batandukanye atari fiziyolojikuma. Urabona umugore agira amabere uko turemye ntaga ni ngombwa ngo baze ngo uri hano umugabo n'umugore turatandukanye mu buryo fizik, mu buryo fiziyolojike. Ariko burya umugabo n'umugore banatandukanye mu miremerwe y'ubwonko. Ntabwo ubwonko bwacu buremye kinyi. Umugabo ubwonko bw'umwana iyo buremerwa munda, ndavuga ubwonko bw'umwana w'umuhungu iyo ari munda ya nyina, Imana imuha ubwonko bwe burimo buraremwa, burimo umusemburo witwa testosterone. Uyu musemburo ni umusemburo uhuza ubwonko bw'iburyo n'ibumoso. Burya ubwonko bw'iburyo n'ibumoso ntabwo bukora akazi kamwe. Bumwe buproduce icyo bita communications, ubundi bugaproduce cyangwa bugakora ibijyanye na emotions. Yego? Mu Kinyarwanda bimwe bikora ibijyanye n'amarangamutima, ibindi nibijyanye n'itumatumanaho. Ku mugabo rero ubwonko bw'uko bumeze habamo icyo bita ikiraro kugira ngo emotions bihure na communication, amarangamutima y'umugabo ajyanye na communication. Ndabona arahaba yo kwibeshya. Habamo icyo bita ikiraro kugira ngo ibintu byombi bihure. Umugabo muri we uko ubwonko bwe buremye aproduise umusemburo witwa uko nguko narimvuze. Uyu musemburo ni w'ubikiraro rero hagati ya communication na emotions. Umva igitangaza, umugabo uko aremye ashobora kugira emotion atigeze ashiramo communication. Icy'ingenzi nuko uyu musemburo utabaho. Turi kujyana? Subiremo. Mu bwonko njyewe senga shobora kukomunika nta marangamutima arimo, nkavuga ibintu nta marangamutima arimo, kubera ko ubwonko bwanjye mbere yuko bushobora gukomunika, kuko wa musemburo witwa testosterone utabayeho, nkavuga nta marangamutima arimo. Turi kujyana? Hanyuma nshobora no kugira emotions nta communication yabayeho. Erega ingero zirahari zoroshye. Urugero, niyo mpamvu umugabo ashobora kuza atiri wavuga, yaje yicara muri salon areba televiziyo, afata telefone ajya kuryama. Ageze mu nzira ahura n'umugore we yambaye swimi, atangira kumukoraho kandi atavuga. Uri kunyumva? Umugore atebaza ariko abagabo barasaze, abagabo ni ibikoko, abagabo baremye bate. Ibintu byose ashobora kubikora atavuze kandi wakumva bay satisfied. Ku mugore rero ntago ariko bimera. Niyo mpamvu reka mbaho urugero. Ntimurabona iyo twagiye gushyingura se, umugabo ashobora kujya gushyingura se agahagarara akavuga ntariri kandi yapfushije umubyeyi, ariko akabasha gutanga agakomunika amarangamutima ye yayafunze. Ni kubera iki? Nuko we imigirire ye, imibereho ye, nuko ubwonko bwe bukoze ko communication na emotion biratandukanye. Kugira ngo bibashe guhura habanza kuba mu musemburo ureme iki kiraro byombi bigakorana. Umva rero umugore, dukomeze. Umva bashiki bacu n'abadamu bacu, ubu rero si uko biremye. Imana ibarema mu bwonko emotion zizabo na communication bo ntago bagira uyu musemburo witwa testosterone, bagira umusemburo witwa estrogene. Niyo mpamvu umugore iyo agiye gukomunika biba bifatanye n'amarangamutima ye, ajya kukubwira agatangira kurira. Kibaza ibyo birarijije? Oya, wimubuza siwe nawe birahana da control. Turi kujyana? Umugore ntibibaho, subiremo bagabo bagenzi banjye, ntibibaho. Ntabwo umugore ajya akora cya gikorwa cy'amateraniro. Amateraniro murayazi? Murayazi amateraniro? Ntabwo umugore ajya akora amateraniro emotions zize zitabanje guhura na communication. Niba wari muri telefone wimubaza amateraniro, wimusaba kujya kuramya Imana, oya oya, guma muri telefone, ibyo ntibivangwa. Mugabo mugenzi wanjye uranyumva, urifuza kugira amateraniro arimo ibihe byiza, hera saa tatu. Hera saa tatu. Ni ukuvuga iki? Niba uzi kuza kuramya Imana nimugoroba, uzi guhimbaza Imana, ukaba ubyumva neza ngo ningera nimugoroba turaza guterana, saa tatu ohereza message. Sheri, harya wageze ku kazi? Iyo communication
kuri we urimo urahuza emotions na communication. None se bavuga ngo umugore agira ugutwi kunini baba bavuga iki? Nuko gutwi kwe niyo nzira yonyine cyangwa yihuta igera mu maranga mutima ye. Yego? Satani umubaze ngo ariko se kuki twari tubizi tugitereta? Satani wariye chéri, wariye hani. Nuko se kandi wamara kumugeza mu rugo ukagira ngo ntakirya ubahora mu masengesho cyangwa yabaye mayimuna nibo batarya gaharya. Oya nubara cyarya. Kandi we nabivuze ubushize umugore ukuntu bamera ukuntu bateye nibo ramubazaga ngo chéri wariye aravuga ati kwabivuga noneho nkiri iwacu n'ingeri wabo none hazajya bimbaza na saa munani ambaze ko na DJ ye kandi naho twebwe tuba tuvuga ati atinze kugera mu rugo nkamuvivura nkajya ku bindi umva rero cyane bamwe ngo zarasenyutse zarapfuye ndabivuga nk'umuntu ubizi ndabivuga nk'umuntu ntabwo ndu kameme mpura n'abantu benshi aho umugore akubwira ngo nazinutswe singishaka guterana ubwo urabivuze mu kinyabupfura umugabo wanjye araza nkumva nahunga ese kubera iki habikora nabe ukumva ntafite na uko bisobanura ariko byapfiriye muri communication ntago ntacyo wiriwe umubwiye ntiwigeze uzana urukundo wiriwe uvuga amatafari uje uvuga amafaranga uje uvuga ibizabaye mu mugi hanyuma usoreje kuri arsenal nimugoro utangiye gukabakaba irorerere byo ntibihura ntibivanga irorerere pe nukomeza bizitwa rep urimo uramurepinga wibuke ibyo mvuga abagore abagabo badasobanukiwe baravuga ubundi se wazanywe niki Nuzi se cyakuzanye none se tugomba kubikora ntibabikora nk'uso ni kingorofani iyo wajya kubikora we uko aremye si ukwigirisha nuko amaranga mutima ye cyangwa se kubishaka bifatana na communication bagabo muri aha muranyumva cuti zanje nange narabimenye simba bwese ngo nange nabimenye ndibabarira tugomba kwiga tukamenya uko kuba kingo zacu amen hari ikibazo bigeze kutubaza rimwe nagiye kwigisha abadamu noneho badutumaho abagabo ikigare twigira tugira session z'abagabo tukagira session z'abagore bityo tugahuza noneho n'amakapoze noneho abagore baradutumye ngo muzagende mutubarize abagabo ngo muzagende mutubarize abagore abagabo 90% turabinginze nimujya kutwigishiriza abagore muzabatubarize ese abagore bose barwara imitwe n'imigongo ko tujya kugera mu gihe cyo kuhimbaza Imana no guterana akakubwira ko arwaye mugongo undi rero yaransekeje ngo asiyo ndwara ifata abantu birusizi igafata bikarongi n'abikigari ni coronavirus iyo ndwara yandurira mu mwuka ati kitangaje abikigari barayifite abikibungo barayifite mu yandi magambo tubyoroshye ni ndwara y'abagore bose barwara indwara imwe igisubizo nitwe tugifite ntabwo umugore ibintu bye ntibibi inyuma si ntabwo guterana ko ari inyuma wibibara nkawe ntabwo uko aremye kuri aremye nyina ruwe imbere ni nako ni ibintu bye bitari imbere witekereza ko wagukeneye kubera ko nyine afite umubiri oya agukeneye kubera communications imana ishimwe cyane yego bagabo muranyumva nibura nshuti zanje nanye ndi umugabo mugenzi wanyu abantu benshi barabihiwe ingo barenda kuzi zarababihanye vraiment kubera iki kubera ko nyine batagize gute batagize icyo bavugaho nigeze kubabwira hari ikindi kintu abagore baremye ho cyiza twebwe dushobora gushwana tugatongana ndavuga umugabo n'umugore navuga ngo ngahaguruka nkagenda burya mba ngiye kubikemura niko abagabo bateye abagore muri aha ndabibabwiye burya nagenda ukabona ragarutse kandi ukabona garutse avuga neza ntugire ngo arigirisha byashizeyo uzi impamvu wa musemburo ya ukase communication ukwayo na emotions zirukwayo abagore rero ntibyashize uzabase ntibijya bishira ruko mwabivuzeho gusa sinangombwa ngutsindwe mubivugeho basa umutsindi ariko mubivugeho murabizi namwe mbega ntimuva ku bintu ntibijya birangira kandi mugabo nshuti yanjye niba mutarabivugaho wikwishuka ntibimarwa n'iminsi oya niba bimaze amezi atandatu imyaka ibiri ukagira ngo mwari huguwe neza ukamuzana hano kuri Moria Resort ugira ngo arishime nimutangira kwishima rwa tari ko sheri ari byo tutavuzeho ryari demirikenze ukubitwa n'inkuba
ati demiri kenze habaye ikize nicyo gihe ndetse hagwaga nakavura gaki ati hari nka saa 9 rega ndabyibuka icyo gihe na Eugene yanyuze mu rugo ukagibaza ibyo bintu heje ni se waheko numva ntamwibuka wa wundi wikaronje mwamubonye rimwe ntibijya bishira iyo bitavuzweho siko sarye nuko byo bifatanye yego ntagaruko baremye nabi ubwo bagore bose babari babi kandi sibyo ahubwo nuko baremye tugomba kubyumva gutyo yego yego bagabo bagore namwe ntimugafata abagabo ko abagabo hari ibikoko muzi ko abagabo ari abantu by'ibikoko hazaho ngaho kabona ntiyegeze avuga beza cye harakuriya atangiye kugukorakora ariko abagabo ni abantu bari farushe kwe abagabo bameze bate nabo mwamwe mugerageze kubumva ubwo arwa bivuze neza umugabo ni interrupteri interrupteri urayumva araza gutya ashobora kuba atana bitekerezaga yakubona gusa kukuvuye muri dushe akumva nyine amateraniro akeneye kuyaterana agakanda kuri interrupteri urumva hanyuma telefone ya boss kabirasonye buryo umuriro ubuzimye abakanzeho nanone ababyibagiwe urumva hanyuma yarangiza kuvugana na boss akabayibagiye ibyo yararimo ukagira ngo akagaruka avuga ibindi ako ziko boss ambiye ibintu bimeze gutya amateraniro yararimo akabyibagirwa niba wambaye byarangiye asho kuba yabyibagiwe urumva abagore rero ngo ni nk'ipass ipass kandi apana ya kizungu yahindi ya kera imwe bashiragamo umuriro ukajya unyuza hari ukagira ngo niba ari ni ya kizungu ntabwo ucomeka ngo ipass yitishyuha no kandi ni ya kizungu ntabwo byihuta bashiraho regrage ni buhoro buhoro bigaterwa n'ukugorora n'icyo ugorora sinzi bandi kubivuga neza bigaterwa n'icyo iyo utera umwenda wa niro ntabwo muri rushyiramo ngana niyo utera umwenda wa koto abadamu biterwa n'ibyo ibyo cyashatse kuvuga twabigereranya n'iki biraterwa n'uko ameze n'ibyo yiyumvamo nibihagezemo n'uko yabyutse ibyo byose biragenda bigajua role bikame kandi siko sarye niko ateye rero twibuke iki kintu kitazadusenyera urugo aha mu gihe rero muri mu biganiro hagati y'umugabo n'umugore murabyibuka ko nubwo dukoresha na nivabo hari ikintu kidashobora gusimburwa mu rugo niki nibiganiro amen ibi nabyo ni bisanzwe ibi nabyo ni bisanzwe ngiye kubigisha usanga nababwiye nti ndabiyamye mureke mbwiriza ngiye nyine kuko turabafasha nyine baba kandi buri byo bakora ntugire ngo ntibifite umumaro bifite umumaro imana ishimwe cyane tugaruke rero mu gihe turi mu biganiro ndabasabize bagabo bagenzi banjye badamu muri hano kurema ibiganiro ni ikintu cy'ingenzi kandi ngiye nyasaba abadamu abagabo yuko ari mwebwe mufati ya mbere kurema ibiganiro hagati y'ingo ugafata umwanya ugasohokana n'umudamu wawe akaba ari wowe ubikora ugafata umwanya ukamubwira ngo ndifuza ko tuganira ugafata ya mbere mu rugo ugaterura ikiganiro birafasha kubera iki sinzi ubushakashatsi aho bwavuye bwo sinabusomye narabyumvise ngo ubundi umugabo ngo abyukana amagambo 10,000 ngo umugore wabyukana amagambo 40,000 ngo umugabo yageze ku kazi ngo akoreshe 9,000 agasigara nka 500 cyangwa se 1,000 ngo umugore we ngo yageze ku kazi ngo akoreshe amagambo 20,000 akagira mu rugo agifite stock y'ibindi 20,000 kandi ngo agomba kurara ayo magambo yose ashize kugira ngo ejo azabone aha yandagiye urumva naho umugabo we abasigaranye make kugira ngo atamurangira na butarira ngo niyo mpamvu yageze mu rugo ngo usanga avuga ngo yego oya ye nagiye cyane ngo ariko umugore we abagifite stock yayagomba kurangiza nabivuze sinza aho byavugwa bushakashatse niyo mpamvu umugore ntagiye na kimwe tuzigera dushaka kuganira ku rwego rungana iteka ryose umudamu azahora yifuza kuganira n'umugabo we kurenza uko umugabo abishaka kubw'ibyo rero kuko ari ibintu twamenye apana yinda bituremwemo twamenye kandi ari ngombwa niyo mpamvu umugabo agomba gushaka uburyo arema umwanya aganira n'umugore we ibitihise utabyibuka umugore yabigusaba wabona bikeneye ukabiha agaciro ukabigite kuko ni ikintu kidasimburwa amen dore rero ibintu by'ingenzi nk'uko urabivuze mu gihe muri mu biganiro hari ibintu bibiri by'ingenzi tugomba kwitaho ni nabyo twasomye tugarutse mu ijambo ry'Imana rero icya mbere ni ukumva icya kabiri ni ukuvuga
ibi bintu ntabwo nabitondetse par hasard ndasubiramo icya mbere kigomba kuba kumva icya kabiri kikaba kuvuga niba ugiye kuganira n'uwo mwashakanye ndakwinginze itwaza umutima wo kumva kugiye kumva kuruta kuvuga ibi nimbivuga ndabivuga ku mugore no ku mugabo kwera ko abadamu I'm sorry mu kiganiro murakiharira ngiye ureke mvuge iyo mvuze ndaruhuka ndeka nkubwire rero sheri ngende kamvuge rekuvuge ariko wibuke ko communication iba effective gusa yo habayeho feedback mugenzi wawe nawe rekavuge turi kujyana icyakabiri binashobotse nubwo nta munyamakuru uri hagati avuge ngo ukoresheje 20 buretse na wakoresha indi 20 oya nubwo nta uhari ariko ibuke ko ibyo uri kubomboranya uvuga ari numara isaha ebyiri uvuga ntago ari buze kuba yibuka ibyo wavuze ku minota 30 kandi ne wakeneye kugusubiza Mwani magambo ikiganiro n'ugusangira nuko exchange nuko exchanging nyine nuko reka kavuga nawe ukagira gute ukavuga yego turi kujyana n'icuti zanye dore ikintu cyatwishe iteke iyo tugiye mu kiganiro kuvuga kumva bitubana bike ahubwo kuvuga bikaba byinshi yego cyangwa se tugahimana umugabo nyine umugore akavuga ukamwumva yego ngo nyine namwitegereje nk'umuntu w'umugabo ego okay kabunyoye kumazi mwatuzana na facture ubwo nyine mwari mwaje kuganira kuri resort bakazana facture none sheshere ko ntacyo uvuze ntabyumvise nyine cyo wambwise se nabyumvise batuzana facture ntako ntacyo mbwiye nabwo ntabwo ari byiza mu byukuri kuganira ndabinginze nujya kuganira n'umuntu ya witwaza ko ikiganiro kigiye gukemura ibyari bibazo mu rugo ntabwo kuganira tugiye kuhatsindanirana ntabwo kuganira tugiye kuvuga ngo ikize kwerekana undi ko ari mubi wowe uri mwiza cyangwa ubuhemu oya niyo byaba byarabaye ahubwo kuganira n'uburyo dufite bwo gukemuriramo bya bibazo twari dusanganye bya bibazo byari byavutse mu rugo ubundi nta na rimwe communication igi bikibazo ibi kibazo igihe kimwe gusa iyo havutse conflict mu rugo yego niyo mpamvu nyine tukira aba fiancé nta kibazo twagiranaga sheri wariye usasta wariye umeze gute ya gahunda wayikoze ibintu byose bigahora ari bo nta conflict yari hari inkuru mbi ngufitiye conflict ni kimwe mu bigize urugo warubizi amakimbirane kinyarwanda nye amakimbirane conflict gukimbirana ni kimwe mu bigize urugo mwasenga cyane mwasenga buhoro mwahuza idini mwagira amafaranga uko byamera kose mwaba ba pastori amakimbirane ntazabura mu rugo iyo nkuru ndayigufitiye kubera iki hari ugeze kumbaza ngo ariko pastor ntago bishoboka kwere ntago twabaho tudakimbirana vraiment ngiyembwizwe ngiye n'ukuri kwimana ndabishaka wa murebe ukabona n'umwana nyine ngize ukuri pa ubu nakuntu twaho tudakimbirana ntoya nibyabaho hati ngiye mbwira nzabigerageze terekanye nkwibarize nta gihe urabyuka ukumva ubwo ufite umunabi hati cyane niba wowe ushobora kwikimbirana nawe ubwawe gute mugenzi wowe utazakimbirana nawe niba ngiye weshobora kubyuka nkaburaho nishyira nkumva nikimbiranye nkabyuka gusa nkumva ashaka guceceka nkabyumva gusa nkumva ndabiyishye ngiyewe urumva se mugenzi wanjye we nzamumererana ikindi amakimbirane rega ntabwo tuyagira muntu hari nige tutashobora kuyajera uziko nigiye ubyuka tukumva nyine ushaka kwicecekera mugenzo bikamubabaza ntabwo byabura ahubwo ikibazo ni uburyo tujera ni uburyo twitwara muri ayo makimbirane kimwe rero mu bisubizo mu bikemura amakimbirane ni ukwicara mu kaganira kandi kuganira si ukuza kuvuga no gutsindana ni ukuza kumva amen ndagusabye ni nuhura n'umugabo n'umugore ndakwinginze nutega amatwi dore umutima ukwiye kwitwaza witega amatwi kugira ngo wumve ubone icyo uza gusubiza tega amatwi kugira ngo wumve mugenzi wawe uko yumva ndasubiramo nujya kumva niba mugiye kuganira witega amatwi kugira ngo ubone uko umusubiza mbega ubone uko umutsinda ubone uko uhinyuza ingingo ye oya
tega amatwi kuko nibuzi ko ari umugore wawe ari umugabo wagukunda akaba akubwira uko yabaye uko wamubabaje uko yiyumvise wishaka kugira ngo ubone nawe icyumusubiza umutsinda oya ahubwo tega amatwi kugira ngo wumve usa nuwinjiye muri we koko ngo wakire uko yiyumva uvuga ati ha bwa bundi nuko byari bimeze wivuga ati ha urarangije rero reka nange ngusubize waruzi ko ntacyo bimaze tugiye kurema amakimbirane niba kubwira ko mubabaje tega amatwi wumva akababaruki niba kubwira ko yakubuze tega amatwi twumva ukuntu yakubuze mbega gerageza kwakira ikivuye mu mutima we ucyumve uko niko bita kumva icyo bita écoute active mu gifaransa cyangwa se active listening ndagusabye nicyo bita kumva naho kumva so kuvuga ngo amatwi yange arakanuye nukumva ukeneye kwinjira mu mutima no mu bitekerezo no mu maranga mutima yonde kuvuga rero mbere yuko naho tuhagite dukomeze niba nanone ugiye kuvuga ndakwinginze irinde gukoresha amagambo ababaza abandi irinde amagambo dusubira inyuma tugaruke turaza kuhagera nyuma tusubira inyuma garuka gato niba ugiye kumva ndakwinginze kuvuga vuga nawe utumva kugiye kwereka umuntu bubibwe uburyo ari shitani uburyo yakunaniye uburyo mbega kuvuga hamwe umuntu asigara kumva hari igihe umuntu akubwira ibintu cyane iyo uzi ko kubwira amakosa yawe ukumva yakwambuye umwenda ukumva yakugize nk'igisheke murakibona akagukamura mu magambo akubwira akumva arimo aragukanya kuburyo agucira wumva nta buzima usigaranye ndakwinginze niba ugiye kugira icyo ubwira uwo mwashakanye nubwo yakubabaje nubwo ari byo akora atari byiza koresha imvugo yoroshye mu kinyarwanda imvugo mbabarira amatwi ya mvugo wumva ko urabona si ugukabiza urabona aho kugira ngo ubwire umuntu ngo aranuka umubwira ko adahumura neza sibyo biratandukanye yego ayo magambo byo mbivuze kimwe ariko biratandukanye kuvuga ngo ndakwanga nasingi gukunda cyane biratandukanye nubwo bivuze kimwe nyine ona ari mvugo y'abarokore urukundo rwarangiye rwarakonje sigaye mfite urukundo ruke kamemera urahari ariko urwango ruri intwari siribra ndakwanga rero dukoresha imvugo yoroshye nubwo ugiye kumubwira ibintu bikomeye ariko ita ku mutima we nta muntu numubaho ku isi ukunda kumva ibintu bibi mbimubwira ariko bakoresha imvugo yoroshye wita ngo ese aba yari ngiye wumva ibi namererwa ne mba yari ngiye wicaye hariya bari kubwira ibi nakwiyumva ne dore rero mu gihe tuganira icyanyuma nkwinginge subira inyuma kumva no kuvuga hagati nabuze ukuntu nabicece nabisobekamo iki kiganiro cyose dufite dushobora kukiganiraho kugira ngo kidukemurire ikibazo dufite mu rugo kigatuma urugo rushaho kugikuzima ibi byose bishingira ku kintu cyitwa attitude nabuze ikinyarwanda cyayo nimumfasha namwe ni inyifato se ni imigirire se reka mbaho urugero ndaza kuhagera attitude uzi kubwira umuntu uri murarira mu gyeshere narababaye pe narababaye ugira ngo ntago ari kukumva ariko attitude nivuga vuba ugende warababaye yupfase ubundi wabuze iki turi kujyana suko na utamusubiza rero sheri ujyumba barira vrema reka ntago ari ngiyewe ari muri telefone amagambo murayumva amagambo ni mabi ariko attitude ntago yavuga attitude ntihuye nabyo ikimataringa muri ibi rero ni attitude yacu iyo mvuga birumvikana na inyifato yacu dukomeze dore rero amagambo ukwiriye kwirinda kuvuga mu gihe uri muganira n'umugabo n'umugore aya ni make mu ruhuri rwayo niyo mpamvu ntimwibagirwe twasomye ngo ururimi n'ububi burenze ngo bumeze nk'agashashe gato ariko gatwiki ishyamba ryose Amazon igashya umwuka 25% kwijana ngira ngo kimwe cya gatanu y'umwuka duhumeka tuhabwa na ririya shyamba ariko agashashi gato kakandi katagura amafaranga ageze kuri atatu kakandi udashobora kubonera igiciro ukagira utya ugatwiki ishyamba rya Amazon ni nako n'ijambo rito uvuga rigusenyera urugo rigasenya umutima wo mubana ntazongere kubyuka kandi wowe wararivuze ugira ngo urakina ndabinginze dore amagambo tubwiye kwirinda mu gihe tuganira cyane cyane mwibuke communication si ikibazo tumeranye neza communication ni ikibazo mu gihe haje amakimbirane yego kuko iyo twarakaranije
ya jambo twasomye rimwe 19 ndavuga muri Yakobo haranditse aravuga ngo nshuti yanjye ngo uje wihutira kumva utinde kuvuga ngo kandi muri ibyo byose utinde kurakara ngo kuko uburakari buva mu mutima w'umupfapfa uburakari nta kindi bukoresha uretse ibyo uzasigara wicuza niba warakaranije n'umugabo wawe niba warakaranije n'umugore wawe irinde kuvuga ari amagambo kuko nubwo wabivuga kubera uburakari mu mutima we n'imbuto bibizye itazareka kwera subiremo wabivuza ukina cyangwa urakaye wowe ntubyibagirwa ariko amatwi yabyumvise ntavamo dore amagambo kuye kwirinda kimwe muri iryo ubu nge nagukubita ubwo mwarakaranije of course nta mugore uvugira iryerekeye abagabo ubu nge nagukubita burye niri gucika ukavuga iryo muri iyo shusho yakubonaragamo iteka abona uri igisimba muzahora mubona abona ko nubundi wamukubita nubwo tabikoze icyakabiri ubu nge naguta uremye ubwoba mu mugore w'umugo mu mutima w'umugore butazashira iteka zahora avuga ngo rega n'ubundi yakwigendera uzatinda gutaha avuga ati boni yantaye uzarara bigutunguye avuga ati n'ubundi yarabimbwiye uremye kutakwizera kuko uho rukinisha ngo ubunaguta turajyana uzirinde nubwo aba warakaye mugiye mutumvikana gukoreshereje amo ngo nukomeza tuzatandukana njyewe nukomeza ibi tuzadivorcing umubwiye ngo urugo nta ruhari kuko ibyo umubwiye ngo nakomeza ejo bizakomeza niko urugo ruteye urabizi burya abana n'icyigisho kiruta ibindi byose kuri njyewe njye ndeba ukuntu abana banjye mbabuze ikintu bakagisubiramo ntagira ngo nkavuga nti nkumva namureba gusa nkumva ngo ariko buriya mu mutwe hari iki nkumva namubwiye aza nk'icyo kintu ute ubwonko bwawe bufunksiona gute rimwe rimwe nkashaka no kwifiro ku mufilozofa ngo mbyibazeho ngasanga singerayo nagaruka nkumva ijwi rito rimbwiye ngo nukubereye Yesu kuko nanjye sanga hari ibintu subiramo ngahora imbere mbimubwira nubwo mwakimbiranye wisa n'umutega imisi ni wongera ibintu ngiye tuzatandukana oya urugo rwanyu si uko rumeze ese ko kazi iyo mushwanye na boss utumbira ngo ngiye boss ni wongera tuzatandukana kubera amafaranga ubonamo kubera inyungu ziri mu kazi ziruta amarangamutima yawe ni nako n'urugo rwakagombye gusumba amarangamutima yawe ni runini kuruta uwo munsi urakaye urugo ni runini rufite agaciro rurabyibushye kurenza ibyo wiyumvamo ikindi dore ijambo ribinyabona ndicuza kuba twara abanye ndicuza kuba naragushatse uzi umuntu watangiye kuvuga ngo I regret ndicuza biragoye kongera kumubwira ko afite agaciro mu maso yawe nubwo we wavuga ngo sheri narindakaye cyangwa sheri nenanyoye akayoga nubunda kari munda y'umubindi gaskerekana kari munda y'umutima wimbeshya usanga urugo rero niyo muzakomeza kubana umwe ari yo undari hariye wirinde bene aya magambo dukomeze ubwo nawe rero ubona uri umugabo harabagabo bakunda kuvuga ayo magambo nongeyeho na kariya ariko 90% sabagabo bakunda gukoresha ijambo abagore ukumva uravuze ubwo nawe rero urumva uri umugabo ndagusabye dore ikintu kigera ku mutima vuba kuruta umwuka wera w'umugabo ni ukuvuga iryo jambo ushobora kumusengera iminsi 40 ijambo ry'Imana ntirigere mu mutima we vuba ariko urakeneye kumenya ijambo ryinjira vuba mu mutima w'umugabo uzamubwire ngo ubwo nawe ubona uri umugabo iryo jambo umutima uhita wihinduriza ukaza hano uwukoraho vuba niyo yaba yagukoreye iki wikinisha ibyo ntibabikinisha nubwo nawe ubona uri umugore ni uguhindura umuntu ubusa niyo waba warakaye ntukabikinisha ndakwanga ngiye ndakwanga ubwo kandi aho bivuga ngo ndakwanga harubaho haro muzajya avuga ngo sharinda kwanga sha ibyo nta nicyo bitwaye ndakwanga iberekejwe na attitude mbi cyane ntabwo yumva kukina umuremyemo kugushidikanyaho kugeza apfuye singi gukunda erega ntushobora kuba nka runaka cyangwa kanaka ugutangiye kumugereranya nibutse runaka kiri mu exe tugiye gukunda na runaka uzi ko yari ameze gutya erega n'ubundi uri muri ivuna ntushobora kuba nka kanaka ayo magambo ni mabi dukomeze uri mubi cyane bagabo bagenzi banjye nushaka uzabwira umugore ngo ntugisenga mubwira ibindi ariko ikora ku mubiri we ndakwingize ngo nguriki uri mubi
uhamagaye imyuka y'ikuzimu niyo mu kirere yose yiteye kuri we wivuga ibyo bintu gwa mu bundi buryo ariko wikora kuri iyo ngingo ntibayikoraho uri iki mbega uko gisigaye kingana dore ukuntu usigaye ungana uragira ngo anganete narabivuze bagira ngo nurwenya umugore yabyibushye bari kibaju iyo nanutse bari minyone nakantu kari sempa nta narimwe umugore bamubye mu kubyibuha ni sawa mu kuranuka ni sawa iyo ari hagati biba biringane nabyo ni sawa nta ngo usigaye ugira ute niba ushaka gukora sport bivuge mu bundi buryo wizana comment ku mubiri we oya oya nta nagushuke nana byivugira ntuzamwitaho ntuzamwiteho ntuzabisubiremo najye hariya ngo shasigaye mfite uruda wewe wibisubiramo aragushuka arimo aragushuka reka byivugire kandi wewe ntiwabyumvise kuko wewe uvuze ngo ngari kuzi ko ari byo koko aravuga ati nibyo se koko sheri kandi yari yabyivugiye na urabibona burya ikora izana comment oya ibi ntibabikinisha mbega ntuzagera ngo ariko nawe ushire ngo bigumeze nk'umwana ngo birango narimo nikinira ntibakinisha ayo magambo bagabo bagenzi banje ni mu brage ku bindi Arsenal na Manchester ntibabraga kunda no ku matama no ku oya ibyo ntibabikinisha nk'uko badakinisha ngo ubwo nawe uri umugabo ibyo ntibabikinisha dukomeze erega urugo rwacu mbona rutazaramba buryo bumubwiye ngo the end of the day tuzasenya dushatse twasenya ubu aya magambo asenya urugo ndakwinginze ujye uyirinda ariko ntibihagije hari ryo wavuze niyo mpamvu twaje kwiga nugera mu rugo umubwira umugore ati nari narakaye cyangwa se umbabarire hari imiti sinzi uko wabigenza ariko wikosore kuko mu mutima uwo mubanye wamubibyemo imbuto mbi ijambo ry'Imana bibirivuga ko ari imbuto itabora ibibwa mu mutima wibi ijambo ribi mu mutima w'umuntu Yesaya 55:4 haravuga ngo Imana yampaye amagambo n'ururimi ngo kugira ngo nkomereshe urushya amagambo nkomereshe umutima wabaye amagambo amagambo arica amagambo arazura amagambo asubiza agaciro amagambo yaka agaciro amagambo atuma umuntu ubwenge bwe busubira inyuma yari umuhanga akaba ari akumva nawe ubwe ni igicucu yiyizima ubushobozi amagambo ni mabi twirinda amagambo nkaya nubwo twaba tuzi ko tuganira dukomeze dore rero ibyo ukwiye kwitaho mu gihe muri mu kiganiro wumvise amagambo utagomba kuvuga nushaka urakarute at least ujye uba nk'umuzungu abazungu nibo barakaraho kugira ngo akubwire agafata aya mazi akayakubita hasi at least burya umuntu yakurega ko amurebye ijisho ariko ijambo ni ribi ndagusabiza ugirinda ururimi rwawe niyo mpamvu biri yavuze ngo ukiranuka mu byo avuga abasha gukiranuka no kuyobora umubiri we n'ubuzima bwe muri byose twirinde ibyo tuvuga amen dore rero mu gihe turi kuganira uko dukwiye kwifata ibi biroroshye ariko byatwiciye umubano icyambere tega amatwi uwo mwashakanye by'ukuri ihagarariye ijambo genuine by'ukuri écoute active ntabwo arivuga ngende ntabwo arirangiza uzarebe tumeze dutyo rangiza ariko sheri mfite gahunda ya 9:00 nawe urabizi at least mubwire ko muza kubivuga nimugoroba ariko wivuga ngo uvuga vuba oya reka vuge reka gire gute avuge kandi humura Imana baremye neza vrema nuvuga make ariko mu rugo abadamu kwihambura biraborohera reka vuge wimubuza kuvuga kandi tega amatwi genuinely wi mutega amatwi mu byerekane kuri kumwumva dore rero yes urakoze cyane urakoze naho ndaza kuhagera nabyumvise this abadamu nabari igihe batamenya the right time yo kuvugiramo kutamenya igihe bavugiramo urumva actually ijambo ryiza ryavuzwe mu mwanya waryo bibiliya iravuga ngo rimeze nk'itunda y'iki yizahabu ngwije ku isahani y'ifeza ijambo ryiza ryavugiye mu mwanya waryo umva uko rigereranywa ni nko kubona pome ariko ya zahabu wayizanye ku isahani y'ifeza hari umwanya wo kutavuga rero ndabasabye namwe muzingo mwaradufashe yenda yararakaye mwagiye gutangira amateraniro ngo ndeka ngiye warandakaje si uwo mwanya wo kubivuga reka duterane cyangwa ureke ariko winyibukirizaho turi kujyana ntabwo kuba tugiye guterana ari gutangira kunyibutsa intege nke zanjye uratuma niyumva nabi yenda kuko abagabo bafikirizo intege nke z'umubiri ninarangiza ndicuza si byiza rero
ahubwo shaka umwanya mwiza huko nabivuze wibuke ibiganiro byacu biri fomo and informo aharende biri informo mukomeze mukine niba wumva koko mukine kuganira biri sérieux bishakira umwanya ariko wintege imitego kuko tugiye kujya oya oya mwize na rya Yesu icyakabiri kuraho telefone ibi ndabibwira abagabo telefone dukunda kazi kandi wamubwira ngo telefone ni ikibazo none usaba muzabahute nakoze aka kazi ntashatse cyo kurya ngo ntungu muryango uzabahute ntagari cyavuze ariko ubu koko nake iyo uryamye ubundi babaho bate kuyo uryamye telefone itabiri huvuga shakisha umwanya umwe ureke telefone wumva umuntu ibyo agiye kukubwira wivanga vanga uzu ikintu bituvanga iyo utangiye kuvuga ugeze ahana maranga mutima yakorwaho ukabona ubwenge ngo sorekane itabi twese biratuvuna kuraho telefone gato uvugane n'umuntu mutari muri telefone icya gatatu cyangwa se ubimubwira ati excuse fita akazi kameze gutya ntegereje telefone imeze itya nubwo turimo tuganira iyi telefone ishobora kuza kundogoya nibura yego ariko byiza cyane ikureho ikindi reba umuntu mu maso umugore uko atari mubi hari wamwishakiye muri bi mu maso umugabo wawe uko ataguteye isoni muri bi mu maso ego niba muri kuvugana ari kukubwira muri communication baravuga ngo niba uri kuvugana n'umuntu murebe mu maso ukoresheje geste zerekana kumwumva nizihe yego iyo muravuga ibintu bibabaje wa murebye mu maso amaranga mutima yawe nawe yishafisha kuyawe kandi buriya ubumubwira ngo ndahari ku bwawe ndi kukumva amen kuraho television iyo ushizeho television ubumubwira ngo dore priority yariyo nicyo ubumubwira wikwirwa wivuna dore igikwiriye kubaho niki niyo mpamvu mbasaba namwe niba uzi ko umugabo wakunda umupira witangira ikiganiro Champions League igiyemo vraiment saa 3:45 zirageze wariteguye ari ku kibuga cyo muri salon ye uratangiye ngo sharing urabizi switch off tutiye kujya muri Arsenal niba udashoboye kumfasha jya kuryama triste ngo ngiye nta mwanyuma ntabwo unyita ntabwo ari cyo kibazo nuko utamenye ibikwiriye niba ari ibintu warukene ko tuvugana nubona binashoboka ngiyewe uwanye nibaza kubitagora genda uzimye televiziyo ngete ikintu giye kukubwira kirakomeye kuko televiziyo ntabwo ntibijyana n'ikiganiro namwe murabizi ikindi ndakwinginze aha naho hadusenyerera urugo koreshija niba uzi kuri kuvuga ikintu kitari cyiza kuri mugenzi wawe tagenze neza ndakwinginze gukoresha ijambo ge apana wowe kuko wowe yumvikana nk'uru rutoki wowe wagize gutya cyagiye wangise gutya nta muntu numwe ku isi rero udahunga wowe twese duhunga wowe iyo utangiye kunshinja shakisha inzira yo gusohoka mu byo ushinja iyo utangiye kunshinja amakosa yanjye niko turemye twabikuye kwa Adamu na Eva rega Adamu ko ari urubuto ntabwo ari njyewe ni wa mugore wampaye Eva byagenze uti ni njye se ko ari inzoka iteka turemye dutyo gushakisha voie de sortie y'amakosa abantu badushinja yaba tuyafite cyangwa tutayafite iyo dutangiye kuganira rero ugatangira kuntunga intoki ubunjyana kure yo guhuza nawe ndabaho urugero niba umugabo yarakubwiye nabi wijya kuvuga ngo ngusigaye umbwira nabi kandi wowe umbwira nabi uri murabyica cyagihe tuganira ikiganiro twaganiriye niyumvisemo numvise nta gaciro mfite ndakuvuze se ni njye wewe wabaye iyo niyumvise nta niba koko ari umuntu ushyira mu gaciro yakagombye ubwo gaciro ko wiyumva ntabwo ariko we yiyumva ahubwo nuko wiyumva sheri wababajwe n'iki se irya jambo cyagihe numvise uvuga gutya niyumvise gutya byanteye kumera dutya muri no minsi sigaye numva mbabaye ese wabajwe n'iki mbona tutakiri kumwe cyane mbona twarabuze biyo bitandukanye no kuvuga ngo kandi njye murutakinyitaho mbona usigaye asa abantu bagutwaye umutima nibande utangiye kuzana intambara iga gukoresha ijambo njye kuruta undi cyane mu gihe dukimbirana yego reme ibiganiro biri infomo ndagusabiza ari abantu bajya bananirwa kuganira kubera ko n'ubundi mu buzima busanzwe batajya baganira mbega bahora baganira ariko bicaye wagira ngo ni urukiko kuruko ushoboye ureme ibiganiro bisanzwe ibiganiro bi wowe n'umugore muganire museke hari abantu batagira inzenya batazi kugira barahari rwose hari n'abantu batazi guseka ukagira inzenya ariko ntamenye guseka akaba buri gihe haba arameze gukese ni umukecuru niyo wamukiri gitwobara ntaseka tubahora ameze gutya
ibintu byose nta kintu kimusetsa ntabwo ababaye ariko kandi ntanaseka ariko kora uko mushoboye mu rugo rwanyu mu buryo bwanyu mureme uburyo mutuma mwumva ko hari atmosphere yo kuganira birakwiye burya nitujya no kugirana ibibazo ntago bizatugora kugira aho duhera yego dore rero mwibuka amagambo ane y'ingenzi aya nayo yaradusenyera dukomeza nayahe rero dore amagambo ane y'ingenzi ijya mbere ni mwaramutse ejo bundi hari umugabo wambwiye arantangaza yarambwiye ati njyewe ntagiranye ikibazo n'umugore ati dupfuye ijambo rimwe gusa ati ngiye kubera ko aho nakuze n'uburyo nakuzemo iwacu ntitwajyaga dusuhuzanya yarazaga akinjira mu rugo agashyiramo nyine laptop muri salo akajya mu cyumba none umugore amubwira ngo ariko se ukumva aramubwiye ngo wiriwe sheri niwe yabinyibigiriraga ati wiriwe ati ariko se kuki ugiza ntudusuhuza ati harya ntabwo nabikoze ati ubundi ni ngombwa cyane ubundi ntiwari wambonye nyine mu by'ukuri wamureba ukabona ari genuine ati nukuri ntagomba nanze kumusuhuza ati ahubwo nuko nakuze ariko nabona umugore wanjye nkabona biramwica ati cyakora ubu nize gutaha nkasuhuza ati niyo ngeze imbere ndagaruka ati mwiriwe kandi yaramaze kugira imbere ati mwiriwe ati sorivure masheri ndo ndabyiga bonjour kuri njyewe nuko utaba umunyamusozi nicyo kintu cyerekana ko umuntu ari umuntu nubwo mwararanye hari igihe abyuka atakivuga urabizi neza akabyuka avuga ngo ntabara ngira gutya yarembye rero bonjour niko kubwira ngo dutangiranye undi munsi waramutse urumva ko nari byiza nti byiza cyane uzarebe iyo ageze mu giturage niho nkunda kubibona ukabona abantu bagutinye ukabona abantu nyine bameze nabi ukumvura musoje uraho abazungu baturusha ari cyo nabakundiye iyo muzungu hari umuzungu yigeze kumbaza ibintu akavuga sinumve nanjye namusubiza ntiyumve none harangije ubona byanze neza na gutya byanze haransekera nko kuvuga ati nacyo twari twagerageje at least nibikunze ariko twari twagerageje inseko insuhuzo ivanaho umwijima muzikura abanyarwanda duteye ngewe ndasuhuzanya ku buryo n'umudamu wanjye ambwira ariko se uri uramuzi tujya tujyana twagira kuri feruje nkasuhuza abantu muraho muraho amakuru ukabona avuga ati tuziranye he byahe byo kajya tumenya ni aha nari ngusuhuje kuko iyo turi muri feruje cyangwa se muri ambuteyaje uzareba abantu ukuntu barebana nkaho bakavuga ati urange imbere ariko insuhuzo ituma umuntu umwongera kwegerana wiriwe umeze neza wiriwe ute birafasha icya kabiri murakoze ukuntu izamura agaciro yego murakoze ikwiye kuba murakoze n'igihe umugore yatetse murakoze igihe yaguteguriye imyenda neza murakoze mu gihe mwateranye neza ukumva amateraniro rwose ntiyari afite kirogoye urakoze ibyo mvuga birumvikana aba bantu bikarongiwe baravuga ati kuriya mutipe n'iyabakira hari igihe amateraniro azamo parazite murabizi ntagende neza mu gihe agenze neza mugenzi ukabona ari cyo yakoze ngo bigende neza mushimire bitwayikira yego murakoze ituma numva ejo nzongera ngakora murakoze impa imbaraga zo kongera gukora murakoze irambwira ati burya bya bintu bifite umumaro murakoze yego mumbabarire aha rero abagabo ngiyo rigeze mu ijosi rirabaniga mumbabarira ngo yorugeze mu ijuru ngo yumva ngo hano gutya ngo yituza cyane nko guturika ngo fazara akagenda akagura igitenge aho kugira ngo abivuge ubwo mbega ngo yihanye siramugura igitenge oya mumbabarire kandi bitaraba byinshi ni ibintu dukwiye kwitoza ku buryo mumbabarire iza spontane iza byoroshye sorry pardon vraiment gusa niba sorry yakamenyero ibuze attitude nta kizamara ariko at least sorry mbabarira sheri ntago nabishakaga abagore muzi ukuntu mutwicira gahunda abagabo bakunda kutica gahunda kandi koko ndabyumva wari ukiri muri makeup wari muratunganya ibisuko wari kimeza gutya sheri nayo ntararangiza ariko we yarafite gahunda arumva umujinyi ugeze ahangaha arumva yagufata akagukubita hasi bikarangira nuko adafite uko abigenza arumva yanabivamo edayero aravuga ati tubyihorere tugiye hese tubyihorere ukabura sorry sheri umbabarire nuko rega nakwiciye gahunda noneho ndagerageza pe bitwaye iki bizo nawe agatangira ariko si iyo ugenda ubundi ubwo mwari mugiye mu bukwe umwe akagenda ntawurebana n'undi
hanyuma reka muhure n'abantu bababere babatahiye ubukwe. Clarisse comment ça va umugore w'akazi yego sha kandi abanyarwanda tuzi kuzuminga rwahiye rwahiye tuzi natwe kuruzuminga neza muno misi ruri muri Siria niho ahora amasasu muri ruraka kandi sorry yari kubyoroshya ubuzima bugakomeza mugataho ubukwe nta mwese mubishye mwibaza ngo ari kubutwabiziye mi cyubundi mugataho ikese mukajya ku rusengero nta wicaranye nundi bisa nka bavuga ati Yesu rata Yesu nge nawe twibonanire we ntushora kundeka ari kwimugore ntimwafata reka bavuga ati mufatane mugenzi yo dusenge pastor abakuremereye we imiti mu muri burasira z'ubundi burengera zuba ntacyo batabona ko twatandukanye Yesu umwe kajya umwe umuti bakagiza kuba harimo arasenga ibiki yivugisha nyonyonyonyo burasa arasenga Imana iramwumva nuko twoduko tumwe turacirana imanza tumerewe nabi kwera kantu gato gusa kabuze kitwa wambabariye ndikirura nimubize ikintu kirura kamara umubabara mu mutima umuntu akamererwa neza dore rero ijambo rya nyuma ritugora ni woye benshi bari bazi ko mvuga yego oya oya ndababwiza ukuri hari abantu twakomerekeje abashakanye kuko twababeshye tutabishaka uzi impamvu twananiwe kubahakanira ibyo tutazabakorera iga kuvuga hoya burya oya bakubwira ko ari cyo gipimo bakoresha iyo bapima umuntu w'umuri dere leadership iyo bashaka gupima umuntu waba umuri dere bamupimira muri oya oya uzaze kutwigisha uzaze kugira gute oya hari umunigeze kuntangarira arambwira ati kuva nabaho mbonye umuntu kwise ntabwo nzanyiza byo hari muri 2008 araza yarababaye arasanga yemvaga ndi kubwiriza kuri radio ati senga ndagushaka bikwiye mbabarira tubonane ndambwira nti nta kibazo turahura turaganira nuko Imana irankoresha vraiment yari yihebeze ubona ubona avuga ati ndumva nana kwiyahura arongera subiramo ibyiringiro arakomera nti ari umudamu atumva rero ngusabye ngiye kugusaba ikintu yubuke nibwo tubonanye n'ubwa mbere ati ngiye kugusaba ikintu kuva uyu munsi rero kuva uyu munsi ugomba kumbera musaza wanjye ntoya Yesu akanura tuvuze ntavuze ngo hoye ati byari wambwiye nari nabyumvise kandi byari byamfashije ariko ibi byo birancanze ugize ngo iki ntoya hoye ati hoya nyine ubuhanze kumbera umuvandimwe hatu uteye uta ariko nteye gutya nyine oya nyine umuvandimwe wose unyirayo twaravukanye oya oya nyine ndavuga ngo mbere umuvandimwe wanjye muri Kristo nabyo oya kubera iki ubuvandimwe nta ubusaba undi buraremwa buri normal buri simple buri zana hubwo iyo umbwira ngo uti reka tureme ubuvandimwe kuko ejo ibiri mu mutima wawe n'ukugurumana n'uburyo wiyumva ahari nge siko niyumva kandi uwo twavukanye we biro automatique ibyo mvuga birumvikana kwiga kuvuga hoya si kosa si ubugwari hari abantu hano none tunave no ku rugo bitwa abahemu abantu bakomerekeje abandi kuko utize kuvuga hoya umuntu akaguhamagara ati guko kabyerenda kwinginze nguriza ibihumbi ijana ati ndaje ntuhakanye warangiza ugakuraho telefone nta kubona nk'umuntu kuri we ntabwo uri umugabo kandi yenda kuvuga hoya byari bigutwaye iki ikintu gisanganwa mu isi gusa abanyarwanda bazi ni amagambo ariko amafaranga nicyo kintu kibura murabizi amagambo yarasanganwa rwose niyo twakiriza abantu mwari murahoze n'abatanzania bayasubiramo karibu karibu tena karibu sana urumva arahariyo ariko amafaranga arabura umugore akubwiye sheri ugomba kungurira gutya ukangira kandi ari abagabo batazi kuba mukuri kwabo akahora yereka umugore ko ashoboye ibintu byose none yagusabye ibi yagusaba nibi byose muri ye kandi utabishoboye oya ntago byashoboka oya wakagufata nk'umuntu utamwitayeho utamukoreye ibyo ugomba kumukorera kandi ntabyo ushoboye cyangwa se ntiharagera vuga oya oya ni ngombwa oya iranga umugabo iki Imana ishimwe cyane. Ego? Yego. Umugabo yarakubwiye ati "Ronge we nanga ibiryo by'umukozi bitetswe n'umukozi ndabyanga." Kandi urabizi neza kutaho utazaho rutekera umugabo. Urabizi neza. Bimubwire hakirikare. Oye. Mbonye umwanya nzabikora sheri. Ndahari ngo wishime pe. Ariko ntabwo nabishobora kubera izi impamvu izi nizi. Oye. Yego. Oyitwaye iki? Oya ni personality.
oya niyo niwe muntu w'imbere naho ubundi yego irizana yego niyo tutabitekereje iga kuvuga oya yego slide ya nyuma murakoze Imani bahumugisha ndasoje ibindi turabiganirira mu matsinda ibindi turabiganirira muri mu bibazo n'ibisubizo Imani bahumugisha ndagira mbabwire ko mumbwiye ngo nejo muzagaruka nongere mbabwire ibyo ntababwiye hano muri communication nabyo birahari hari imindi nyigisha ingana gutya ntavuzeho ikintu na kimwe urugero uko nabagabo bateye nibindi mbega ashaka kuvuga ngo nibike n'ukuro abantu ribyingenzi ngo bidufashe ntago twarangiza ibintu byose Imani ibahumugisha mwishi amen